ndagushimiye wakoze subscribe kuri channel yacu ya YouTube. Niba gukora subscribe kuri iyi channel and then ndagasharing bakora na comment nawe kuko iyi channel igiye kuzinyuramo amakuru ya politiki, imyidagaduro, imikino, comedies, indirimbo n'ibindi byinshi cyane utasanga ahandi. Iyi channel ni ingenzi cyane kuko irazituma umenya amakuru avugwa ku kanya, amakuru ya politiki, amakuru y'imyidagaduro n'imikino ndetse n'ibindi byinshi cyane byanditse ku mbuga nkoranyambaga, amakuru ya showbiz n'ibindi byinshi, indirimbo nshya tuzaza tuzibagezaho gatanu.